Na hagani sa kumi ni mnezumugoro zokuru yuakani. Nibwo ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyarugenge mu mbyeyi twa Mukamana wabanagana niyo nsaba Claude uzwi ku mazina Yangsi dore ko yamenyekanye mu kugenda yambika ibyamamare bye bitandukanye mu Rwanda yaje kujya ku mwaka indezo y'umwana babyaranye nkuko asobanura icyatumye afata umwanzuro wo kuza kwaka indezo uyu Yangsi design nabanaga n'umugabo wanjye ari fasharanda inzu ibura iminsi Wigeze ubibwira inzego z'ibanze iki kibazo cyawe? Barabizi. Kuko yagiye banahari. Icyo nsaba nyine nuko bandenganura kuko kumva nta hantu ufite aho kuba ko kuba njye n'umwana. Nta n'igituma umwana afite. Icyo nshaka nyine nuko bandenganura umwana akabona uburenganzira bwe. Mu gihe twamaranye twa dufite iduka rimwe na hano kubona ni ahacu turarifungura ari umuryango wundi wa kabiri twafunguye umuryango ni njyewe wafunguye mukoreramo ubwo amaduka abiri n'irindi iduka ririmo amamashini ateriye ridodo n'imodoka umusitari akenshi yajya arambwira yuko nyine aho ageze nyine urwego arimo ntari ku kigero cye ubwo yajyaga anyibwira nakumva yuko Bamwe mu baturage bari barahangaha bashungereye bavuga yuko ibyakozwe na Claude uzwi ku mazina Yangsi bitakagombye kuba byakorwa ngo yakagombye kuba umugabo agatanga indezo ndetse agafatanya n'uyu mubyeyi kurera uyu mwana kugira ngo ashobore kuba yagira ubuzima bwiza. Naje mu kibazo cya mushiki wanjye witwa Mukantwari Yandine akaba ari mushiki wanjye nkurikira akaba yari yashakanye niwo bita niyo nsaba Claude. Bamaranye hafi imyaka itatu n'igice bakaba barabyaranye umwana umwe bakaba bagiye batura ahantu henshi hatandukanye bakagenda bajyana n'ibibazo bitandukanye kuri uyu munsi noneho byaje ku bibazo birenze muri rusange ahantu babaga muri Norvege bajyanye ibibazo byo kuba umugabo yari afite abandi bantu akundana nabo ku ruhande bigaragara nk'aho yashakaga kumuta akamusiga mu nzu ye nyine akigendera akisangira abo bandi bari bafitanye agakungu ku ruhande icyo dukeka ni uko bafite ushobora kuba bafite ukuntu bavugana ku ruhande bitewe n'uko bamutumiza ku kagari ntaze akaza uwo mushiki wanjye ari we Mukantwari Yvine amaze kuhava bimaze kuba inshuro eshatu zose baramutumiza bakaba isaha ya saa munani yagera naze byagera saa kumi n'ebyiri Gitifu akabona kumwakira undi yahavuye. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kuvugana na Yangsi ntibyadushobokere dore ko yahise yurira moto akigendera ndetse tugerageza no kuvugana n'ubuyobozi ubwo aribwo bwose burebwa n'iki kibazo nabyo ntibyadushobokere gusa kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru mu masaha y'umugoroba inzego za polisi zikaba zari zimaze kuba zafata umwanzuro wo gufunga iri duka Yangsi design yakoreragamo kugira ngo ikibazo afitanye n'uwo babyaranye gishobore kuba cyakemuka. Remi Ngabonziza, BTN TV ho mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge. Uyu mubyeyi yitwa Umuranga Adrienne tuye mu kagari ka Gitaraga umudugudu wa Kajevuba umurenge wa Masaka avuga ko yaje kugura ubutaka nawo mu muryango wa Mbumbu Rwanze gusa bikarangira ngo batamukoreye mitasiyo ariko bakemeranya ko mitasiyo bazaba bayikora nyuma yaho umuhungu wo muri uyu muryango afunguriwe akaza akabwira ababyeyi be guko ubu butaka batagomba kubwegurira umushi. Ibi rero nibyo byatumye Umuranga Adrienne yegera abunzi gusa mu gihe imyanzuro yari itarafatwa ngo yaje gutungurwa n'uburyo ki abo muri uyu muryango biraye mu myaka yari yarahinze muri ubu butaka ndetse n'inzu yari yarashyizemo byose bagatemagura bagashyira hasi. Ubwo nyine icyo gihe tugura na mushiki we hari mu mugabane wa mushiki ari kungurana bose n'ababyeyi bahari uwo we yari afunze aba muri gereza ubwo rero yari yafunguwe ngo ahita basangara bigisha ngo hariya ahantu ngo nta muntu ngo w'umushi dushaka kazatugira mu butaka. Ubwo rero ntekereza ko impamvu baje gukora ibi batekereje ko nihaza mu bujyana agaciro azabara hano hari hariho ingemwe za bya biti bitondagira kuri ntuza kuri senyenge nshaka kuzakoraga ku rutire kagasirimo gakeye hano harimo ibiti by'amoko yose harimo makadamia harimo amapapayi mwabibonye hari harimo imyembe harimo amatunda yera iki giti kinini cy'umwembe cyari kiriho ibyana mwakibonye iriya avoka yo yaneraga avoka ziryoshye cyane zitunga abantu bose zikanagwa mu kwabo bose bakazitoragura ariko kugeza uyu mwanya ngo baje kubimaraho denwe n'abagabo abahungu b'uwo musaza bavuga ngo ntibashaka izimbibi mu butaka bwabo kandi ubwo abunzi bazaduha imyanzuro kuwa gatanu
bari batubwiye ko tuzaza gufata imyanzuro bo rero bahita bataha bavuga ngo nta kintu na kimwe kirarara mwa buri ya butaka mbere yuko imyanzuro isohoka bahatemaguye ku manywa batangiye gutema ibizimbuto zose zira zose mwabonye n'uru rugo byose n'uruzitiro n'uru kwa gapango kare kameze bahabisenya ari ku manywa akomeza avuga ko yagerageje kwegera ubuyobozi bwo muri aka gace ngo bibe bwa mutabara ngo abereke akarengane yaje guhura nako nk'imyaka ye baje gutemagura bakayishyira hasi ndetse n'amazu gusa ngo nibagire icyo bamufashe ibi bigaragaza isura mbi ibiri biba biri mu mitwe y'abantu ikindi gitangaje nuko ntibi byose uko mwabibonye nta muyobozi n'umwe w'umudugudu muri komite kandi komite iruzo y'abantu batanu wigeze agera aha hantu ubu hano nta muyobozi uretse umuyobozi w'isibo tinya kugira ngo umuyobozi w'isibo aba ari w'unkorera raporo mpamagara gitifu ntimbigenze nte ko banyimye raporo kuva kuwa gatandatu byabaye kandi buri wese namugezeho akomeza yifuza ko yafashwa agahabwa uburenganzira ku butaka bwe yaguze dore ko abufitiye n'impapuro z'ubugure ikindi kandi ni imitungo ye yangirijwe nayo akaba yayishyurwa icyifuzo cyanjye muri rusange icyambere nuko nahabwa uburenganzira ku butaka bwanjye naguze kuko nabuguze rwose nanjye nigomwe ibintu byinshi kandi mbumaranye imyaka 9 ibi byose nabikoze bari kureba izi bibiti nabiteye bimwe ari n'imbuto nzikuri wabo byari bimaze kwera nashakaga ko nabona uburenganzira bw'ubutaka nkishyurwa ibi bintu byanjye byose byangijwe bigahabwa agaciro ndetse n'izi nzu zanjye zose bakizase bakazubaka ku ruhande rw'abaturanyi be nabo banenga imyitwarire yabo mu muryango wa Mbumbu Rwanzi ngo kuko ibi bakoze bitari bikwiye ikindi kandi ngo bagakwiye guhanwa by'intangarugero gusa ibi bintu nabonye bidasanzwe ndi mu bantu bahageze nka saa moya za mu gitondo dusanga ibintu baratemaguye inzu yasenywe kandi bigaragara ko habagamo abantu kagira ngo abantu babikoze ntago babaga mu gihugu kandi twe tuzi ko muri iki gihugu ibi bintu bitakakwiye kongera kuba kuko ubirebye ntaho bitandukaniye n'ibyabaye 94 ariko twageze ahanga turebye ukuntu amazu yasenywe imbuto batemaguye turumirwa rero ariko nane dutungurwa nuko inzego z'ubuyobozi zibanze zabihunze cyakoranwe ubugome cyakoranwe ubugome kuko nubwo bafitanye amakimbirane n'umuntu ntabwo kwiye gufata imitungo ye ngo yangize gucya kuko ni kigaragaza ko niyo bari kuhamusanga bari kumutema mu harimamo kugarura kahise mu gihugu harimo ingengabitekerezo ndetse ishobora kugarura ibintu bibi mu Rwanda harimo ironda karere harimo ibintu byinshi bibi cyane ndetse umuntu atiyumvisha ko byakongeye kuba mu gihugu uyu munsi BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bwo mu murenge wa Masaka inshuro zose twabahamagaye nago bigeze bitaba telefone yacu mu gihe abo muri uyu muryango wa Adrienne bo bavuga ko kuri ubu ngongo isaha ku isaha basiga ubuzima ko icyo ari ikimenyetso simusiga cy'uko ngo iyo bagira uwo basanga muri ubu butaka ngo bari kumuhitana dore ko kandi nubwo basenyaguraga iyi nzu ngo hari umuntu waruryamye nyemo nawe bikarangiza ngo bamwangije ubuyobozi nibugire icyo bubafasha nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV umujyi wa Kigali n'abaturage baturiye n'abakoresha ubwiherero bw'isoko rya Bizigi riherereye mu murenge wa Cyanzagwe wa karere ka Rubavu bavuga ko nguretse kuba bahangayikijwe n'uko bashobora kurwara indwara zikomoka ku mwanda bavuga ko ngo batepfunwe no gukoresha ubu bwiherero ngo bwashaje ngo ariko ntibivugururwe yino rege no toilette yino toilette yarangiritse imaze igihe kinini ariko nyine uri kubibona nawe yarasenyutse kandi ginanukira n'abaturage reba ukuntu imeze ijinuka urana nugeruka no kuvidugwa naruzi urareba ko bushaje burashaje ariko aro bitewe namazi gahatemba amazi yo gaturutsiragegera no mu bwiherero abaturage bacuruza mu isoko ntago baza kwiherera ino kubera ko ubwiherero butubatse urukona ko imijyango yagize iki yacitse yindi rashaje tukavuga ngo bayivugurura nikira kimoteni nacho bakakivugururuko nako gishashe nanone bamwe mu bacuruzi baganiye na BTN TV bayitangaje ku bwiherero ufite ikibazo gikomeye badashobora kwikemurira gusa nanone bakavuga ko ngo buteje ikibazo abaturage babuturiye urabwiherero bufite ikibazo kitoroshye batera n'uburwayi icyo ni ikibazo aho ngo mu baturanye nyina cyo turi kuvuga tuti icyo nicyo kitubereye imbogamizi isazi zira ziva kuwo mwanda zikatuzira kubikoresho haba ni naho turi hose ziba zihari
Oh, zara tujambije ahubwo impungenge tutekereza gukundisa ziri guturumiyo arimo ushana nkuku nguku zirabungabungaga zikabungabunga zikabungabungira ku baturage. Ibakomeza bavuga ko ngo bahangayikijwe no kuba hari abaturage bashobora kurwara indwara zikomoka ku mwanda. Impungenge dufite nuko abantu bashobora kuzarwara indwara ziturutse ku nzoka. Tuzagwara byo turabyiteze ko tuzagwara ko tuzahura n'ubugwayi. Bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko zabafasha kubona ubwiherero bujyanye n'igihe. Nuna ku ubwiherero nyabwo busimbura buriya. Naho buriya turagenda natwe tuhasanga imyanda. Ikoze ikintu nge nasaba. Icyo nasabira abaturage twese tuhuriyeho bakahubaka umusarane wenda rusange ugezweho nyine w'igihe. Umusarane ugezweho rwose nyirizina ugezweho ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Nzabimana Evariste umunyamabanga nshinga bikorwa umurenge wa Cyanzagwe yamaze impungenge abaturage basezeranya ko mu gihe gito gishoboka imirimo yo kububakira ubwiherero bwiza kandi bujyanye n'igihe iraza kubitangiye. Ubura ubwiherero kongera ngo umuntu ugomba kubwubaka ari hafi gutangira. Uretse kuba abaturage bakomeje kugaragaza ko bahangayikijwe n'ubwiherero bushaje banakomeje guteka igihombo bahura n'icyo bakavuga ko ngo bagiterwa no kuba isoko bakorera muri shaje. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.